Gabasiki Comedy. Ariko umeze nabi ra. Meze bite ushaka nde? Fresh. Kwibaza ibikize undi ko babanza nicare. Mvu kwibaza wigunze nk'uwapfushije byagenze bite? Gusa nibajije ngo ukize. Ubushomeri ngo umeze nabi ge. Mbega icyo ubaza ibyo uzi nka mwarimu. Ese ubushomeri bumera nabi gute? Ngiye kurangira umushoramari hariya hirya ugutanga amafaranga. Wowe se ninde? Si uyu wambaye inkweto, si ufite umupira, si ufite ikabutura. Waburamo icyo ugurisha akagukubita amafaranga. Uri kugura n'inkweto se? Cyane. N'imipira? Cyane. Uyu wowe wise nkushyira ku isoko. Ahubwo turamugeraho gute? Hariya hirya ari gushaka N'izi nkweto? inkweto. Uzageze ku isoko kare. Cyane. Ahubwo tugende tube twageze. Nayo ifite izo mvuye gufunukura none ukora ko nambaye ishaje. Ukora se ukurikira iki? Tugende wowe ungezeyo nigurishirize. Nje tugende mukwereke nabi. Aha ngaha wakubita amafaranga. Umushoramari. Bimeze bite? Bimeze biti? Gabasi Sawa. ki? Bimeze bite? Why are you running? Mayi. Njye ngubu gutya. N'abakiramba bagomba no Nabahinduriye. kumpemba njyewe bakiramba Nabahinduriye. n'abazi. Kubera ko aba yakuye Kabisa. yakuye. Kubukuta amafaranga ashyushye. Eh, Nawe ngiye gukura ugure. Niyo hasi byose. Cyane. N'ibice bimwe Isoko by'umubiri ndi byose kubona ndabijyana. uri kufatira inkweto amafaranga twavuganye. Izi ni izindi nshyashya. Eh, Original. zose. Izi ngizi ni angahe? Izi ngizi ni inoti ya 5. 5. 5. Izi kwezi ikora. Gusa wowe nimba udashaka kugura amereza Nambika hasi uwa Kanze nkwereke rero. Kandi nta n'igendo kirimo. Ngiye kuzana ngo nze 3000. 3000. Njye ndi gushaka 2. Kurama 2. Afu. Yewe Ubwo nifite we 2. ubwo nawe niba atari 2 ubwo ubu Wapi? Ngabo ntabwo yashomeye. Aka ngaka ko. 4000. Ntabwo ujya kumera. Eh, Nimba utamaye 4 wapi? Kano ko wabumamisha. Aka ko wenda ni 3. 3. Eh, Wapi? Shyiraho 500. naribi. Okay, Sawa. Ubundi kumva biri mu buryo. Reka niyambariye njye nta muntu umwenda njye. Ntabwo buriya yose hamwe ni 1000. Boy, 1000. Kumva ari 5500. Eh. Ufite momo? Mo. Yamereza mu ntoki. Oya we kubiteho hano amafaranga Nimero yanjye. Eh. Ibyo biroroshye. Weshyiramo. Eh. Ushakire n'abandi. Na binari. Jewe ubundi gutya Yewe mu gihe umeze ntabyo ngo. Nabyuma. Nabyuma. Ntabyo nguha njye. Niba utamaye amafaranga ashyushye. Dore ngayaje dore ngiyi message. Nayibonye nanjye. Sawa ubwo ngubwo wowe ushakira abandi gusa. Shakira abandi, shaka yuko nta bintu. Ubu bino byose nibyo umaze kugura. Nino rwunabikije. Ukuboneranye uno mwana. Ari wabunijeho nkanigera. Cyaba umwe urigurira hesha. Habaye unije se ko ndanakuzanira n'abandi bakiriya. Ahubwo uzana n'abandi bakiriya. Cyangwa urebe iwanyu. Ko nta bindi bihari. Ibyo ubiza. Zana mbanze mbe. Hoya, genda ujye Uyu iwanyu. mwashaka kukubwira ngo n'ibyo iwanyu byibe buriya. Oya niyo yabyiba ntacyo bintwaye. Apfa kutabimbaza. Agenda abyiba binzanire byembe. Ngaho unyumvire. Ahubwo sawa sha. Hari bireka nze. Ubwo wagenda ukanzanira n'ibindi. Ariko iwanyu naho birahari. Ese kuri kuri ibi byo mu rugo wowe ntabyo. Ibyo iwacu nabyo naza nabibyaje umusaruro kare. Ubwo wewe Ese ntabwo ntabwo kikugura. Yewe nimba utamaye amafaranga wapi? Wapi? Twinica nikize. Wamuha amafaranga agaragara. Yewe nawe nashomeye uburyo wafatirana. Wetin be this? Wetin be Rero wetin be this? nakundi. Wetin be this? Kanjye mbere Jesus, yigendeye. Jesus, Ona Jesus. Ubwo wagenda Ah, blood of Jesus, blood of Jesus. ubwo wewe na ni gutyo. Urama amafaranga cyane ayo. Urama ibyo bintu ku mafaranga nakubwiye cyane nabyo. Ahubwo ngubwo njye Nawe genda genda nashomeye nkawe. Nibwo bwaki ndi kuyoyoka. Izi ngizi zigiye kumuca 4. Yama Gabasiki, Gabasiki, ndi kubona nawe ukomeje kubishakisha. Yego, kanze nanjye ntebuke, kambe mbishyize aha ngaha, ubwo nze ngure n'ibyo ngibyo. Abone waje. Mayi, ni gutebuka. Nakomeje kuguhindurira. Mayi nka Original. Two noneho ni diyama. Diyama. Diyama ndagaswi. Utwo noneho turarya ngahe? Ntabwo nguhenda, 5000. Mayi nka wabonye bwa mbere nkudabagiza, none tangiye kumenda. Cyanu waba unyishe ahubwo. Ariko ushaka kunyungukaho ubundi wowe. Nawe se yuko nikudiringa se turashobokana? Hey, bikomeje kubwira. Amayi. Umunsi ararangura, umunsi uracuruza supa. Amayi. Iyo ngayo nayikuye. Noneho Nayikuye Katari iyi niyo. Ubwato ndagaze. Mu bwoko bwa tekanike. Hano hajyamo iki kirenge cyangwa ni umuntu wese? Ariko tudukoze muri diyama. Izo ni diyama. Ngo ndebe basobanusha amafaranga wazanye umuguru w'inge nazanye ibi. Rero yangiye kwambara mwana niwe bazizane cyane iki zana. Uri kugura se n'uri kugurisha ni ubu? Ndi kugura. Nawe ari Hano kugurisha. reka ugurisha ibyawe. Ariko ngizi. Ubwo rero weho ndaguha 3 kabisa. 3 gusa? Nayo da nayo. Urama 4 4. Oya, ni 3 3, uri kumva amafaranga ni ubwacu. Nabwo n'ukenera yagabanya. Okay. Ariko Oh, reba nizi noneho. mwese ko zisa ziravukana. Ni imanza zose, ubwo ngo nubwo nangahe? 8500. Oya, 6. Rekuzwa. Ariko ngewe muri kurinda kutayikumbwira, ushobora no kunyibagiza. Iki cyomba nangahe? Kumva cyajya munsi ya 7. 7 izi zonyine. Kabisa ni icyato ni 5. Naho izi ngizi zo udusongi 7 5. Utu ngutu ni dutoya, ubundi njye ngura ngendeye ku bunini. Ariko utanashimye hano mfite n'umupira. Mpaye. Yewe, buriya njye isi ya mbere nk'ubuki, ntudashima inkweto ushobora n'umupira. Kutanshubije ngo nigendere. Ni 5000 wenda ari gukubita n'izo ngizo zose 6. Agapira kose. 6 kabisa. Bararindagiye. Wanakagura na mama wawe agapira kose, akajyana na muri siporo. Turebe. Yajya aca no kuri 11. Yajya ahubwo Yata. 17 rimwe gusa. Ewe, byahindutse ariko ntari. Buretse nanjye nta nakabura. Banze Ngo nkakubitemo biracamo nayo ndebe. ngayo iki ngiki 5. N'izi nambaye nidushobokana ntaziba zitwara. Ariko nije. Icyo bisaba yuko uba utwite. Yampaye inka. Njye nandafite. Hamwe muri gusezera hose ijipo. Aha ngaha ubaye ufite umwana wanyuzamo ibere gutya. Ibere ryo ryanyuze cyabaye. Ubwo ngubwo 6 zose zawe gusa 6. Imugiri bubiri. Nibi. Oya, inkweto 4 6. Kandi umuguru umwe ari nakubwiye 7, undi 7 5, ngo ni 14 Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Dore ngizi hako bararindagiye. Ni imiguru iyo 3. Ubwo 2. Izi nayo namubwira, izi ngizo wambaye rwose iyi 10 rwose yakuganyiza ari akanyobwa. Akanyobwa ubwo Kuko kama ziracyari nshya. nawe ndi kubona nishya ariko se 24,500. Subiza njyewe nigendera, ariko murasigara. Oya, kamaze mubaze muri iyi. Ese wowe kuwambara wawe. Uretse mvugane nawe ariko ngwishyure. Muri iyi si hari umuntu Subiza nigendere ugira ariko. ikirenge kingana gutya? Subiza nigendere, ibyo ntabwo ari ndi kukubaza. 5 nibyo nagwaye n'izo ngizo. Habe nigendere. 7. Ibiki se biri? Ibihumbi. Imereza. Kari hose se mbishyire. Mpereza. Rwose ko wunjyaniye umupira. Ni igisambu. Nibagiwe. Ntabimunywa. Akira. Shyiramo nimero yawe. Izo ni 7. Nizi nizo. Wapi, ntabwo byashoboka. Genda rero. Gusa ndagenda nambaye ibirenge ugira nkaje bundi kutiruka nanga. Oya, wambare amaboko. Ntabwo turashobokana. Yewe. Ndabona ubwo ndabona ndakomeza gukina. Mfite imari. Wowe izi nkweto zingwa ngahe? Ngwa ngahe? 500. Ariko ntabwo ari abanyarwanda. None Gusa njye urahamangara. nubwo na Izindi ziri ese ko wazicigatiye ni Burata. Ikibazo mugirana. Ngera kwibona. Izi namubwiye amafaranga 75. Izi ngizi 7. Okay, zino zingopo naje. Izi 10 nkamukuraho Zino y'akanyobwa. wazingopye twabyumvishe. Hari ikibazo gihari se? Ndagukopye. Ubwo nawe atangiye kugura. Njye nanjye ninjiye mu ishaze ndi kugura. Uri kugura. Ahubwo nyine gute winjira mu myuga? Gute nyine winjira mu myuga y'abandi ko aribyo nkubaza? Myuga y'aba nyereka certificate nawe. Ariko oya, ibyo ni bijyaho. Nimba afite igishoro cye se, iyo ubundi cyambere kuba afite igishoro ni certificate. Nanjye igishoro ndagifite. Mbese kugenda se aka gapira niba utaguze inkweto. Byose ugura binko. Uraguze. Ubundi wowe ni wowe. Ese wowe ndaje kubivuga ndeba. Wowe waje. Ubundi uriya niwe mu boss. Unako uri akanatwindika. Uretse no kuba gutyo we, dore nk'ubu ngubu we ufite ikirenge kingana gutya se, ariko izi ngizi ubundi njyewe uretse imyenda mba nyifite. Imyenda mba nyifite. Aya ahubwo se ubagira kuri Oya, ndayifite njyewe mba ndi kugora abantu. None turabicurira ubuntu, iki ni igisasi dore cyahanzweho. Ahubwo izi ngizi zo yazinyindika ahubwo mo amafaranga. Ariko ibyo ukora mu mutwe kumyanda umusazi kandi we byara byose zose njye wita nzigura gutya angahe? Angahe? Ugiye kumpereza inoti Oh, izi ni izawe se? Izi namwishyuye. Kandi njye zose izi ngizi zose nyine 14000. Ubwo ni 10,000. Imiguru ibiri noneho ndakudabagije. Ndakudabagije ubu ngubu. Izi 7 n'izo 7. Ubwonko bwawe buri hehe? Mu mutwe. Ahubwo buri mu kibuno. Mereza nigendere. Genda shaka. Wowe ndi kubona ukomeje. Yaburetse. None se wanyishyuye? Twavuganye ko zurazinyindika ariko. Cyane ariko iminota 2 ubu yangejeje. Iminota 2? Iwacu ni ikibungo. Uratinda. Ndaguhindura ikinyugunyugu. Akira ngo ziri. Hari injagire. Ngo hehe. Ubwonko bwanyu waba uri mu mutwe cyane ntabwo. Wowe uragura cyane uragura. Akira amafaranga. Mereza nigendere. Mu kanya wabona uhinduka inzoka. Reka tunanirwe namuhindura igishoboka. Amafaranga nigendera ariko muraba mugira. Ubwonko bwawe ubundi. Urukuru usigarana. Shyiramo iki? Shyiramo nimero yawe. Umubare w'ibanga ni reka nze nyabikuze. Ndaza ndanyaruka. Ubwonko bwawe shyiramo nimero yawe muno. None nayibagiwe se ubwo. Wayibagiwe. Ubwo niba ngibi nawe nabijyana nkakubwira ko nabyibagiwe. Oya nta kibazo wowe twanavugana. Zana hano nkwereke. Atagenda niba utabishoboye. Ndagura ibi ngibi n'ubundi. Reka kudutesha umutwe nanjye akangurira. Wabaye ikiboko. Ariko aka kantu kaba kabonye dore. Wese wewe wari wabonye ko ino telefone. Uyu ameze nka za ruza bita nyirakareshya ari akomeza kureshye paka utahutahuriye nta nicyo cyazanye. Gendera bidashobora kureka ngo nigure. Dore cya kigali naje ko Si ibyanjye se? Nangahe we ahubwo? Kubera ko bibaye byinshi. Nakubwiye 24,500 nakubwiye ay'akanyobwa. Yageze mvanga nawe. Mwe turavanga, we tuvanga umutungo. Mwigeze mushyingirwa? Nagitera ishyi. Ubwifuni. Ahubwo mbwira angahe? Nari 25 none iyo zabaye nyinshi. Uranyura kuba kabiri. Senkani. Nakubwiye ntutanazishima hano hari agapira mpamwe rwose ajya ajya muri siporo aca ku 17. Yaba umukinyi. N'akajezi. Wajyana supanete ariko. Ariko wowe wagakunze na wagakunze nta biceri. Ariko ubundi ni mu biki we? Yana kanyindika. Ariko njyewe nawe nta kintu bazabakoye, ubundi njyewe ni koti. Kibabi. Ehe. Ndabona hano. Bombombwe ngutere iki urinda. None se nta n'akaboko rifite? Ahubwo rifite akaguru. Ikibazo ni ikote cyangwa ibiragi. Ariko ubundi ku munsi unywa itabi ryangana. Tuvugane nako nazaba nambara ubundi nta nubwo ari ngombwa angahe. Nako ko kadaciyemo wacishamo izosi. Ntabitwaye iki? Urarose ryajya munsi ya kenze. 1000? Kenze si wowe warize. 3. Twakomeza. Mwakomeza. Wowe warize umunyumvishirije. Kuri abiri yanjye abanza. Abanza. Kenze ndabizi ni 400,000. Muhereze. Wowe ni kenze 400,000. Ariko njye uko ndi kubibona. Nashokaye n'akaborose. 400. Urangereka angahe rero? Ukomeze ndikuzi utageze. Nanjye naje kugurisha. Ndi gushaka abakiriya bizi inkweto. Urangereka angahe? Wowe ni kenze. Ariko buri mwese tutagiye mwese kure. Turi kirenge mfite. Izi nkweto. Ariko uko bigaragara niwe wambaye zino. Niwe wambaye. Niyo si izanjye. Ni wewe wambaye izi kabisa sha yemwe. Nta undi muntu ugira ikirenge kingana gutya. Ariko ubundi ni moteri. Oya iki ni Ngiye ikirombe. babwije ukuri. Nababwiye ko iwacu ari ikibungo. Abahindura ibikorogo. Ntabwo rero umupango wanjye ni senkari inkorereze. Senkari. Senkari we rwose. Ibombe kubitamo ubundi. Ibombe nibyo ndimo kubaza. Oya amajeri. Wowe ndaguhindura igishorobwa. Byabaye. Ubwo iyo ngiyi mesaje yaje. Wabonye? We wanjye iki ngiki Akira ushyira n'iryo kote rero. Ngo ndi kubona. Kote ryawe. Ikote wari utunze nabi kwisera wari gusa. Oya none se dore kiguze inkweto kizazambara nta kote. Ikoti si uno mupira ni uwawe. Azagura amakoti. Iyi se ni uwawe. Wowe ubwawe buri he? Nawo wawugurishije. None se. Oya. Iyi ni inkweto. Naribi. Akomeza nabi. Ubwo rwose urakoze rwose. Ubungubu reka. Ese urataha wambaye ibirenge nibyo ndi kwibaza njye. Ariko ikirenge cyanjye ni icyawe. Icyo gikoti wagira nicyo Dawidi yaragiranaga inama. Ninkandagira mu ihwa ndabyimenyera. Waguze ndetse ukagenda wambaye inkweto. Ari. Yewe we. Dore akazi dore akazi ndakazi. Akazi kari hatari. Guhura n'abasazi ngo kugura emwe aha. Nitwa Trump nk'ibisanzwe. Wababwiye? Ngiye kubabwira. Nanjye nitwaga Basiki. Rero niba bakunze iyi video, kora subscribe, Kane kukazogera. Like, Share, comment. 5 kuri 5. Gabasiki Comedy.